Mugambi w'Imana urakomeye cyane. Hari igihe Imana igutekereza kuzakubikamo impinduka cyangwa kuzagukoresha impinduka ikabicisha mu nzira umuntu adashobora gutekereza. Iyo usomye ubuhanuzi bwa Yeremiya, ijambo ry'Imana riza rivuga ku gice cya mbere, haravuga ngo hepfo ku murongo wa kane ngo nakumenye ntarakurema. Haleluya. Mu nda ya nyoko kandi ndakweza. Ikintu nagushiriye ngo nagushiriye kuba umuhanuzi uhanurira amahanga. Imana ishimwe ko ku Mana tutari impanuka. Uburyo ubwo ari bwo bwose waba warabayeho, uburyo bwose ubwo ari bwo bwose waba utuyeho, ntabwo uri impanuka. Haleluya. Uri umwihariko ku Mana, uba wavuye mu mugambi w'Imana, kandi Imana ikuremera kubwa intego runaka. Ukusa ukuresha aho wavukiye, uburyo uvuga, uburyo ukora, uburyo uhagaze, byavuye mu mugambi w'Imana. Ndashima Imana ko yaturemye tutari imfabusa, yaturemeye intego yo kugira ngo dukore icyo yagambiriye mu buzima bwacu. Haleluya. Hanyuma umugambi w'Imana warantangaje cyane. Imana ihita itegura Vashiti uburyo azasuzugura umugabo we, umwami Ahasuwerusi, ategura ibirori. Natangaye ibirori byatwaye iminsi 180, ni ukuvuga ngo byari ibirori amezi atandatu. Byari bikomeye kuko umwami ngo yari yabiteguye ashaka kugaragaza, kwerekana imbaraga se, kwerekana ubwiza bw'umugore we. Yari yabiteguye kubwa impamvu, ashaka kubereka intwara afite, ashaka kubereka imbaraga ze. Ibyo birori byamaze igihe. Hanyuma mu minsi irindwi niyo yari yateguye kwerekana ubwiza bw'umugore we. Vashiti umwami amutumyeho ngo aze, ngo ahita amubwira ngo ari kumwe n'abandi. Hari umuntu uherutse kutubwira, aratubwira ngo rimwe na rimwe ikintu kiri mu gutuma abagore n'abagabo bashwana, badivorusa, ngo umwe ari mu kuba mubye undi mubye. Murabizi ko na Eva kugira ngo abashe kuzana umuvumo mu rugo, yari yatandukanye na mugenzi we. Aho bagombaga kuba hamwe, aho bagombaga kuba barindiye presence y'Imana, aratawanyika. Arangije aramuzanira ngo akira ryaho, kuko yari yamaze gushukwa n'inzoka. Aha rero Vashiti nawe kubera agasuzuguro ngo abwire umwami ngo nanjye ndi mu birori. Hanyuma ngo kubera ko ari itegeko ryashyizweho ritashoboraga gukuka, ngo ahamagara abacurabwenge, ahamagara abanyabwenge, ngo arabaza ngo none bigende bite ko Vashiti akoze iki kintu. Baramubwira ngo Vashiti agomba kuvaho. Mani tubabarire, agomba kuvaho, ntagomba kuguma kuri iyi ngoma. Ahananije wewe umwami bikugendekeye gutya, noneho twebwe abacu bizagenda gutya. Ndi kwihuta cyane. Hanyuma niko gutoranya Esteri, umwana w'impfubyi. Mugambi w'Imana ni mwiza. Haleluya. Mana ibyo wifuza kungirira ni byinshi, ibyo ungambiriraho ni byinshi, n'iby'igiciro cyinshi. Haleluya. Hanyuma Esteri amaze kuza muri uru rugo rw'umwami Ahasuwerusi, ni byinshi umuntu yabisubiramo. Bibiliya ivuga ngo Mordekayi yabaga ku irembo. Benshi bagenda bamusobanura gutandukanye, benshi bakavuga ngo yari iki, yari umuzamu, yari iki. Abandi bakavuga ngo yari maneko. Abantu bagenda bamusobanura kwinshi. Hanyuma Bibiliya itubwira ko Hamani ngo yahoraga atambuka, abandi bakamuramya, abandi bakabamwunamira, ariko Mordekayi ngo akanga kuramya. Haleluya. Hari ibintu bikomeye bari bibisema Abanyisiraheli, bari bibisema amategeko y'Imana. Haleluya. Bari bibitsemo ubuhanuzi bw'Imana. Iyo usomye kuva 23:3, reka wenda niba bari muri kabine bari mfashe kuri shiraho. Uburyo bari baratojwe ko batagomba kugira indi Imana. Haleluya. Mumvugire ngo Imana. Imana itari Bayal. Imana itari Dagon. Imana Imana. Haleluya. Ubuzima bwabo bagenda aho bagendaga hose. Iyo nsomye inkuru ya Danieli na Sadraka na Meshake na Abedenego, bageze muri icyo gihugu nabyo, sinzi impamvu babatangaga kuramya ibishushanyo, sinzi impamvu bashakaga kugira ngo ibyo barya bibe byacishijwe batereke bica munsi y'ibigirwamana. Sinzi impamvu, ariko Imana ishimwe ko bari barabitse amategeko y'Imana. Haleluya.
bijye vuga ngo ntukagira izindi mana mu maso yanjye. Iryo jambo bararigendanye aho bagiye hose, aho babaga bari mu bunyage bahoraga babwira umutima ngo mutima we hari ijambo hari itegeko tuzirivuga ngo ntukagira izindi mana mu maso yanjye. Komeza hepfo papa, ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Haleluya. Mordekayi yibuka ko hari iryo jambo bagendana, hari itegeko bagendana rivuga ko nta kindi gishushanyo, nta yindi shusho igomba kuramwa ukuye Imana ya Isiraheli. Haleluya. Ukuye Imana ya Isiraheli ariyo mana yonyine yo gupfukamirwa, ariyo mana yo kuramwa, ariyo mana yonyine yo gucishwa, ariyo mana yonyine yo kunamirwa. Iryo tegeko araribitse mu mutima. Biri givuga ngo bibabaza Mordekayi kubera kuri ya Muyuda, kuko ngo yarabaririje ngo aza kumenya ko Mordekayi ari umwinyesirayeli ari umuyuda, ngo biramubabaza. Natekereje kubera makuru aba bahamani nabavukaga kuri Esau. Esau murabizi ko Yakobo yamuriganyije kubera yanzika yari kibarimo. Hamani aravuga ngo uru ni rwa ruzaro rwaturutse kwa Yakobo, niko kandi gongeye kuzana gahunda yo kutandamya. Wahita avuga ngo nta kindi kigomba kuba, waje imbere y'umwami aravuga ngo aba bantu tujya tushyiraho ibintu bakanga kubyubahiriza, bagomba gupfa, ubwoko bugomba gupfa. Ariko umwami ntiyahita bitahura ko ari iyo mpamvu, iwagira ngo ni ibisanzwe. Haleluya. Biri kivuga ngo hanyuma Mordekayi yamaze kumenya ko itegeko ryashyizweho yuko abayuda bagomba gupfa, ngo yambura imyambaro, ngo yambara ibigunira. Haleluya. Arirabura mu maso. Mordekayi ugereranywa n'ishusho ya Kristo. Kristo wambuye umubiri w'ijuru, Kristo wambuye ishusho y'ijuru, akemera kuza kwambara umubiri. Natangaye umwe na data yabivugaga narushe ndaseka ndavase uyu muntu twarimo dutegurira hamwe amagambo menshi nayeretse kubera iyo mpamvu. Kristo yambuye ubumana, arabwambura, aramanuka. Haleluya. Yambara umubiri. Hanyuma bibiri tubwira ko baje kubwira Esteri amakuru y'ukuntu Mordekayi yambaye ibigunira, kugeza igihe yamwohereje imyambaro biranga, yanga kuyambara. Aravuga ngo icyo si ikibazo, si imyambaro, ikibazo si oya, hari ikintu kitagenda. Ese iyo wumvishe hari ikintu kitagenda ujye ukora iki? Ujye ubigenza gute? Ujya wifata gute? Iyo wumvishe inkuru itameze neza wifata ute? Niho Mordekayi yamutumyeho. Iyo usomye kubice bitandatu kuri bitanu haravuga ngo bukeye ku munsi wa gatatu Esteri yambara imyambaro y'umwamikazi ajya mu rugo rwe. Mu bice bine niho havuze ukuntu yahise amubwira ngo kuko ibice bine ku murongo wa 14, kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza abayuda gutabagwa bakoroherwa biturutse ku bandi, ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka aho icakwimitse aho ngo umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki. Esteri yaramusubije aramubwira ngo igihe ndimo ntago byashoboka ko njya imbere y'umwami, maze iminsi 30 ntagera ku mwami, nibishoboka ntawapfa kwijyana imbere y'umwami. Mordekayi yabona Esteri yaradamaraye. Haleluya. Aramubwira ngo nubwo wakwicecekera, nubwo watuza, nta kizabuza abayuda gutabagwa. Reka nkubwire, nubwo ujye usa nkaho iby'Imana ntacyo bikubwiye, hari abantu bahagaze, hari abantu babereye Imana amaso, hari ababereye itorero maso. Ariko icyatumye umenya Yesu nk'umwami n'umukiza, icyatumye ugira amahirwe yo kumenya Imana, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Bibiliya ivuga mu Bafilipika ngira ngo 2:14-15 haravuga ngo nimwitotombane ngo mube abana b'Imana batagira inenge hagati y'ab'iki gihe cy'ubugoryi kigoramye, ngo abo mubonekeramo nk'amatabazi. Haleluya. Tugomba kugenda turitabaza mu gihe cy'ubugoryi, mu gihe cy'umwijima, tuba abana b'Imana batagira inenge.
Hallelujah. Tuba abana b'Imana batagira inenge. Hari byinshi siri kugutegeka gupfukama bagiye babivuga. Natangaye ndavuga ngo ese Mordekayi wananiwe kugira gutya gusa. Sibyo? Gutya gusa. Ariko twebwe bari mu kukuzanira inote ya bitanu umuntu akimura Imana. Bitanu. Ufite ubuhamya bw'abadamu benshi uyu munsi umugabo aramwanga ari umudiyakoni ari umuprotokole ari umwinginzi akajya mu bapfumu bakamuha imiti ntabwo nari nzi ko mu by'ukuri biro bintu bihaba naratangaye umuntu yambwiye ubuhamya w'umudiyakoni yari yaragiranye ikibazo n'umugabo batumvikana n'umugabo bajya ahantu ngo bamuhereze imiti ngo aramubwira ngo ujye ushyira ibi bintu mu musego ngo umugabo azahita gukunda Nayo ndi Imana yonyine ikwiriye kuramya ni Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo nubwo bitagenda nta bwoba bw'ibihe nubwo bitasa neza nubwo abantu bose bakuvaho nta bwoba bw'ibihe nta munsi n'umwe duteze gupfukama ngo turamye ntibishoboka amakuru yabo ni maremare kugeza igihe Esther yavuze ngo none nta kindi nakora reka noneho reka dusenge haleluya ujye ukora ikiyo byakomeye aravuga ngo noneho mugende mufate iminsi itatu natwe tuyifate amajoro atatu n'amanywa atatu dusenge twinginga Imana nta kindi kintu gishobora kukwinjiza muri ijambo turi kuvuga ijoro ry'impinduka ubuzima busenga reka mbabwire abantu bagize ubute ntimureba ko muri kujyaho cyamukavuza induru umuntu ashobora kwibeshya ngo mujye musenga muranyihanganira umuntu ari mubisi atarasenga kuko gusenga si umwambaro twambara mu gihe cy'ibibazo sikintu tugaragaza ngo abantu bamenye ko turi abanyamwuka ngo abantu bajye bankomera amashyi ngo ndi umunyamwuka gusenga impamvu dusenga twebwe dusenga kugira ngo tugirane ubusabane n'Imana kuko ntabwo dusenga Imana kubera ko ari byo tuyikeneyeho kuko ijambo ryaravuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa muri make iyo ubusabane bwanjye n'Imana bwabaye bwiza ntabwo navuga ngo mubwire ibiremereye umutima nubwo avuga ngorera Yesu arabyumva mubwire ibyabanga byo mu mutima ore mubwire umwize Yesu arabyumva iyo ubusabane bwamaze kuremeka ujye umubwira ngo papa so gusakuza umwana kubera ububasha zimurise gusenga kugira ngo tugire ubusabane n'Imana ntabwo dusenga kubera ibibazo yego nabyo turasenga ariko icyangombwa twebwe kuko abisi basenga kugira ngo bagire icyo bahabwa niyo mpamvu iyo bagize icyo bahabwa bacukira ku Mana bakagenda ariko twebwe dushaka Imana kuko ari data hanyuma umwana muto ubushize narabivuze dufite umwana w'imyaka 8 biga hano muri Cambridge bajya bagira rimwe na rimwe ibintu by'amasorti bakajya za France bakajya za Belgique ubu bari bafite gahunda y'urugendo rwa France hanyuma kubera ubusabane bw'umwana n'umubyeyi mu by'ukuri abantu baba barabishuye minerivare menshi ejo ndaratubwira ati papa na mama murabizi ndashaka ko munyishura trip angahe papa aravuga ngo njyewe n'ibihumbi 400 by'idolari na mushiki wanjye n'ibihumbi 400 by'idolari ibihumbi 800 turamubwira none se ko ntayaha buse ngo mwabura ibihumbi 800 kugenda gusa agasura akahita agaruka
ibyumweru nkabiri gusa bakamuzerereza bakagira guti 180 ni hafi miliyoni 10 ubuse ngo 180 koko ngo papangura yabuze buri gitondo bijya bira iyo tuzusajya mbaza ngo mama ngo zafaranga se ntabwo ziraboneka kubera iwe kubera ubusabane bwa nyina nase kubera ukuntu abafiteho uburenganzira ntabwo no ibaza tubwira turi abantu badashoboye no imana rurema umuremyi imana ishobora byose imana yaremye ijuru n'isi mumvugire ngo imana ishoboye byose imana itari bayari imana itari igipupe imana izivuga bikaba imana ni imana gusenga rero ntabwo ari akantu dukora mu gihe kabaye ikuntu gusenga ni ubuzima bizivuga mu Batesalonike ngo musenga ubudasiba gusenga ni impumeko nka kurya udashobora kurara udahumetse witse umwuka ukazamura witse umwuka gusenga ni ubuzima bw'igihe hari ibibazo bw'igihe budahari kubera ko icyo twifuza ni ugusabana na papa hanyuma twamara kumwiyegereza ukamubwira ngo papa umva uko bimeze umwana ajya ahita areba hejuru bari guhinga na ba nyina mu murima w'ibijumba ngo papa ngo uzangurire indege nk'iriya kubera ko mwizeyemo imbaraga semene amen amwizeyemo imbaraga kandi kijya kinyereka ko harimo imbaraga zikomeye tekereza Esther wagiye ku mwami umwami ahita amutunga gukimwa atari mu gihe kubera ko ise feva ya se yamutunze ku mwami umwami aremera buriya si umwami wemeye ni feva feva iva mu kubana n'imana feva iva mu gusa feva y'imana imana ishimwe ko gusabana nayo bitajya bireba umwana cyangwa umukuru muri mbyara avuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ngo agera ku mana ngo agakomanga ngo ashaka kureba imana avuga ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga imana ntabwo azagira ubwoba imana ishimwe ngo azafashwa no gusenga ngo umutima gusenga icyo bita bikora ngo umutima ujye uhita utuza ngo umuco ukaba mwinshi uzi impamvu abantu bamaze kwiyahura buri munsi barimo kwiyahura bataye ibihe byo gusenga bajya mu bihe byo kuboroga tukagira ngo abantu bari gusenga kuko Yeremiya aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibiruhije bikomeye utabasha kumenya izi kwereka ikakubwira ngo dore ndaje ukabwira ngo baba we ni saidiye hingira ariko kubera ko abantu benshi ari abatera biraka niyo mpamvu kwiyahura biri hafi abantu benshi ni abatera biraka ajya agenda gusaga ku bitaro uko akantu kagaragaye nibyo akandi kashaganya kajya ariko iyo ubuzima bwose busenga n'urukingo nk'izi ndwara bari kudukingira iyo akantu kakuguyeho kikajya gafata mu bugingo ariko abatera biraka bahorana inzara umuntu ufite salari ya buri munsi arahaga ariko umutera biraka nyakabyizi imvura iyo yaguye akaburikira akabajya abirwa ubusa ariko kubera ko gusenga kwacu guhoraho niyo mpamvu tudahungabana imena biraza nigirije imana kuko nubatse ku ibuye semene amen babyeyi urubyiruko ba papa dushaka ubusabane bwacu n'imana kubera ko ni ubutunzi bukomeye kurusha ifeza n'izahabu ubutunzi bwo kugira imana ubutunzi bwo kubana n'imana Moridekayi yibwira ngo reka dufatikanye twese Esther we Esther akavuga ngo nakuamini baba nakuamini mungu mwenye nguvu nabo mungu mwenye nguvu abayuda bose barazamura imana ishimwe ijambo rye rinezeza mu byakozwe n'intumwa koroneri yo ngo isengesho rye n'ubuntu bwe ngo byazamuka imbere y'imana ku bw'ubwibutso ariko uzi gusenga kugeza igihe ukora antene urwibutso gutya rukazamuka imbere y'imana n'imana ikavuga ngo koroneri yowe gusenga kwawe n'ubuntu bwawe papa ujye ugira ngo umuntu yagira urwibutso asenganya akabyizi
Mana utwigishe gusenga. Yigeze kubwira Yesu ngo watwigishe gusenga nkuko Yohana yigishije intumwa. Baramubwira ngo nimuse arababwira ngo nimusenga mujye muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru. Izina ryawe ryubahwe. Ubwami bwawe buze. Hallelujah. Imana ni data wa twese. Nawe Imana yahejweho. Njambwira abantu hari inkuru nigeze kumva. Mudamu wahoraga rwaza umwana. Wagahora ajya kwa pasteur simunzi ko ariko bivuga ngo bahamagara bakuru bitorero bamurambike ibiganza yarwaza umwana buri joro agafata nka nk'iminota 33 ajya gushaka pasteur ngo bukeye umwuka aramubwira ngo urwo rugendo rwo kujya kureba pasteur yewe ndi hafi mpamagara gusa mukiriza umwana tube mu buzima bwubakitse bwuzuye haleluya uhamagara ubwami bw'Imana buze ubwami bw'Imana buri mwisi buruzuye ariko iyo tubuhamagaye tuba dushaka ko budukoreramo ubwami bw'Imana bwicare mu mitima yacu muri mbyara yemeze ngo ngwino ube mu mutima wanje wibonere mu buturo ngwino utahe mu mutima wanje wiboneremo bihe byo gusenga bituma Imana ibona ubuturo muri twe haleluya aravuga ngo nimusenga mujye muvuga ngo data tubabare ibyaha byacu nkuko tubabarira abandi ntambwe zo gusenga ntushobora kumvigwa ufite ibyo uhambiriye muri wowe ari umuntu weruse kutubwiriza aratubwira ngo nuja gutura ituro ukibuka ko hari mwene so hari co mupfa ngo usige ituro ngo ubanze usubira ujye kwiyunga nawe ngo hanyu umugara ukumusaba imbaba uture aratubwira ngo iyo bamanukaga baje ku gicaniro ngo bakoreshaga iminsi 5 ibaze gukoresha iminsi 5 muri ugo rugendo ugiye gutura ugahita wibuka umuntu mugize icyo mupfa ngo ugasiga ryatura ukongera ukazamuka indi minsi 5 ukongera ukamanuka indi minsi 5 kugira ngo uturi turi iminsi 15 none byarakunani yari ruhande rwa kumubwira ngo sorry jarans abandi bageze akoresha iminsi 15 bataratura ituro kubera ko gusa yibutse wamugiriye nabi ariko amaturo menshi amaturo sa amafaranga amaturo n'imibiri yacu amaturo n'igikorwa cyose cyo kuramya niwibuka gusa uri guhibuye nk'ibyo uzabanze ukemure kugira ngo isengesho ryawe itagira inkomyi amen ndabizi ko aya magambo abagoye ariko nta kundi hanyuma barasenze Imana ishimwe ko yumvishe gusenga kwabo haleluya Imana ishimwe ko yumvishe gusenga kwabo amurembye yarembye ngo hari kurira kwa nari umuntu ariko bwaca mu gitondo impundo sikavuga igiti Hamani yari yamanitse kugira ngo ase kumanikaho Mordekai nico yagiyeho haleluya ni nka kwa kundi ubwo satani bahavuze cyane muri ruka niho azavuga cyane ngo amutege ikindi gihe ariko hashimwe Kristo haleluya ubwo satani yari yaragambiriye ko azamutegera ku musaraba nawe niho yamuneshereje ku musaraba yamaze gupfa baramuhamba ngo ageze kuzima mwaka urufunguzo akingura ibituro by'abera barazamuka n'itsinzi satani aramwara ku musaraba duherwa itsinzi ikomeye imivumo yose n'ibindi byose twabikuweho kubera umusaraba Pawulo hari aho yigeze kuvuga mu Bakorinto arabo ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfo bariko kuri twebweho n'ubugingo amen hanyuma natekereje urundi rugero rw'abandi bagabo turi mu ijoro rya birahinduka haleluya Hamani yarazi ko ari ugiye gutambagizwa ari ugiye kugegwa kugezwa mu gihugu akavugwa neza Imana ishimwe ko yatumye umwami Asuweri usabura ibitotsi ngo arebze mu gitabo yabuze ibitotsi ngo asanga umuntu wamugiriye neza wamuburiye hari abagabo babiri bari bashaka kumwica ngo arabaza ngo uwo mugabo hari icyo yakorewe se hari agashimwe se yabonye ariko Imana we mumvugire rw'Imana Imana ijye ibuze ibitotsi buriya Asuweri yabuze ibitotsi kugira ngo asome byagenze gute mu by'ukuri ariko kubera umugambi w'Imana ukomeye wari urimo wiruka gusa kugira ngo abayuda badatsembwaho wari urimo wiruka gusa umubuzi bitotsi ngeze igihe Hamani yavuze ibintu uwo muntu agomba gukoregwa azi ngo niwe ugiye kubikoregwa aravuga ngo udakuyeho na kimwe ngo uyu Mordekayi ubimukorere agenda mutambagiza ngo dore umwami akunze kubaha dore uko bajya mugenza birahinduka haleluya bijya bihinduka igitabo cy'umuhanuzi Danieli
ibica bitatu murongo wa mbere wavuga ngo umwami Nebukadinezari yakoze igishushanyo cy'izahabu uburebure bwacu simbusubiramo cyane hanyuma reka simbuke kuri 13 nuko Nebukadinezari ararakara cyane ategeka ko bamuzanira Saduraka na Meshake na Abedenego nuko babashira umwami Nebukadinezari arakabakabukana aravuga ati mbese Saduraka na Meshake na Abedenego nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze kwakuramya n'ubu kuragarutse nuko none nimwumva amajwi y'amahembe n'imyirongi n'inanga n'isambura n'amababura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga mukemerera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze ni byiza ariko nimutakiramya ako kanya murajugunya mu itanuro ry'umuriro ugurumana mbese imana iriva kiza amaboko yanjye n'iyiye ako satana zayemera ariko satana zayemera imana ishimwe kwizitsinda amaboko ya satana ngo mbese imana iri bubakize araho muri Yohana 19 kuri 11 hazavuga ngo Pilato ukuntu yabajije Yesu ngo Yesu aramwihorera baramuga ngo ntuzi ko mfite ububasha bwo kukubamba cyangwa nkagukiza ngo Yesu aramubwira ngo ntacyo wabasha gukora utaha ububashwa n'ijuru ijuru niryo ryaguhaye ububasha ntacyo mwari gukora yigeze kubwira Petero ngo sigaho siga kuko iyo mbishaka mba narahamagaye region 12 region imwe yari igizwe n'abasirikare 600,000 ibaza 12 ingabo 72,000 ahantu zateye urabona ko zitarwana imana igira ingabo imana igira ingabo Yesu aramubwira ngo Petero reka dusohoze icyo Imana yagambiriye reka kuko iyo mbishaka nona nari guhamagara 12 ingabo 72,000 nona bigahita biza ariko ntibishoboka reka tugere ku Imana yagambiriye haleluya reka tugere ku munsuro w'Imana hanyuma Yesu arabwira Pilato ngo wewe sari cyo wakora wewe wambamba se cyangwa ukamba impamvu zose muri kuvuga ngo cishwa ha mwanyambisa ikamba jyama mwanyambisa umwenda w'umuhenge impamvu muri kubikora hari ububasha bwavuye mu ijuru kuko iyo data ataza kubaho ububasha ntimuba mwankozeho nari mfite imbaraga niko njya ntekereza nari mfite imbaraga zo kubahindura udushishi izo mbaraga ndazigira guhita mvuga ngo hinduka udushishi nari nzifite ariko ubwo bubasha bwo kugira ngo mumfate bwatanzwe n'ijuru amen hanyuma uyu mwami aramubwira ngo Nebukadinezari abwira Saduraka na Meshake na Abedenego ninde wabongoje ninde wabakiza amaboko yanjye akomeye ninde hanyuma njya neza gukuntu bamusubije 16:3-16 Saduraka na Meshake na Abedenego basubiza umwami bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo ariko abahungu reka tubakomere amashyi na mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo kubera iki imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani mwumva hano hajya hanezeza ariko naho itadukiza nyagasani umva uza hano tujya tugarukira twijeje abantu gusa ku imana igikora tukanga kwishyiraho kare akantu kavuga ngo nubwo siho twese twagarukiye se uzareba umuntu ajya arwara yatinda gukira abantu bamubwira ngo reka dusabe ubushake bw'imana ngo mbabara ngo imana ishobora guhita umwica ariko ndabizi uwo bahanura bakavuga ngo imana yavuze ngo ku bushake bwayo ugiye kumera gutya ukuntu kuri negative ntabwo wazongera kugaruka ntabwo wagaruka buriya ubushake bw'imana buraremereye haleluya urashaka ko bihinduka ujye wemerera ubushake bw'imana kuko bari bibitsemo ijambo muri Yesaya 43 kavuga kuri kabiri ngo nunyura mu mazi nuca mu muriro ibyo bipande bari babifite bari babyibitsemo ariko ko turi kuvugana ijoro rya birahinduka wibitseho iki mu by'ukuri ugira basi igipande kimwe cy'ijambo ry'imana biri kivuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima ngo kugira ngo nagucumuraho mu ntambara ndarifite
Nivuga niba umuntu angiriye nabi singomba guhora. Rivuga ngo niba umuntu ambwiye nabi singomba kumusubiza nabi. Rivuga ngo sinkitura umuntu nabi. Undenganya musabire umugisha simuvume. Ariko dore bice bace bice bace bice amaguru temaguru mutwe. Ariko Imana mumvugire ngo Imana Imana itari baya. Yesu wavuze ngo manu bababare kuko batazi icyo bakora. None we abantu gusa warishe waramaze. Ndatekereza ko bano bahungu iyo baza gusenga bakavuga ngo mana uriya mwami umugire gutya byari gushoboka kubera kwizera bari bafite. Ariko ntaho turumva haba ba Daniel haba ba Sadraka basaba bavuga ngo mana uriya mwami umukureho ntaho. Ariko mwebwe mujya mwipe gute uje ufata uburenganzira ukajya wica umuntu Imana yaremye ngo umuteme ijosi ngo ubugire gute ugafata amabuye ngo uri kubatembagaza ngo he he. Ariko Imana Imana ya Aburahamu na Isaka yarumiwe koko yarumiwe pe yarumiwe. Dufite abakristo benshi babicanye kandi bakica batazi uko bari kwica. Ejo bundi mperutse kumva ni ijambo ndi gutegura nzabwiriza ku cyumweru bivuga ukuntu umwuka wera azadufasha gusaba neza. Noneho ntekereza ukuntu Salomo we yasenze neza agasabira ubwenge, hanyuma Herodia umwana we ngo abyinyanejeje Herode ngo Herode aravuga ngo ngira icyo usaba kuko watunejeje muri anniversary kabisa ntakutagize. Wabashije nyina ngo ahita amubwira ngo baguhe igihanga cya Yohana kumbe gusabana. Ubu hari abantu bazanye ibihanga muri uyu mugoroba ngo mana mpa iki gihanga. Ibihanga gusa ibihanga uzabice bamenya ko nkugira, uzabateza ibibyimba bamenya ko ngira, ibyo bibyimba bibasubireho. Muziko ba Kristo ari ubuzima twebwe ngo iyo tugize neza ku watugiriye nabi ngo tuba tumurunzeho amakara yaka za makara ya ngaya y'imbabura ni umutima umucira urubanza ukamubwira ngo nubwo umwanga ariko ajya kugirira neza sa makara abantu ajya bitaga ngo ni amakara ngo mana ngo umwakirizeho amakara she. Aya sa makara iyo tugize neza bituma umuntu agira umutima umwigisha ukamuhagaramo ukamubwira ngo icyo ukoze si cyo. Ineza yacu twebwe niyo makara. Ako kandi murakumvishe ineza yacu twebwe kubanzi na makara. Ineza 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 niba ari iby'Imana yacu dukora ribasha kudukiza. Ariko nahita dukiza nyagasani umenye ko tutari bukorera Imana zawe. Nababwiye ngo abantu bajya hagarara ku kambere. Fire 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 aka kabiri ba wapi aka kabiri ntukoreho. Tumaze gutunga ama divorce umuntu wasige bakoraho kandi yaravuze ngo kizamutandukanya ngo ni urupfu bakubita gusura ushira umwe akabaragi kabaragutse. Uzi ndahira uvuga ngo ikizantandukanya nawe ni urupfu urupfu. Mbese bishatse kuvuga ngo udushu uzatwihanganira utugere uzatwihanganira urupfu. Iyo bigeze mu rupfu biba bikomeye. Ye baba we murankunze mbese ukuntu muri kundeba. Reka nze njye ndangize kare ntabwo bihura pe mwihangane ntabwo byahura nyine ndabizi. Ntago byahura. Bijya ivuga ngo murasaba mugasaba nabi ngo kuko mushaka kubyayishira ryanyu. Mbese kamere mugashaka ngo arizikomeza ko bakora ku mwuka umuntu wese akajya yumva n'inkuru baba bamukojejeho. Iyo ukoze ku kintu cy'umwuka ngo umwuka umere gutya abantu baracyanga. Ariko kamere nituvuga ngo kamere yishimye. Nubwo twatabwa mu muriro ntabwo twakorera izo mana zawe. Bwira mugenzi wawe ngo nubwo baguta mu muriro ntugakorere imana z'abanyabyaha. Ndakwiringiye Yesu nize ijambo ryawe kukwivuze rimwe gusa. Nebukadinezari azabiranywa n'uburakari mu maso hahinduka ukundi
areba Saduraka na Meshake na Abednego igitsura ategeka ko abanyegeza itanura riru ngo rirusheho uko rikwiriye kwaka karindwi. Nebukadinezara abarebza aravuga atari ko abatipi ngo mwenyegeze itanura. Hari igihe njya ndeba nk'iyo shusho mpagaze nko hejuru bari kwenyegeza itanura ari njye ririndiriye mwenyegeze mushiremo inkwi neza mwongere mukubita umurura mwinshi kubera umujinya uzi kwatsa itanura ufite umujinya ufite ndatekereza ko umuntu iyo agiye kwicunda ntaba afite kumukinisha aba yamaze gufata umujinya baravuga ngo iryo tanura mwongere muryenyegeze cyane muryenyegeze hanyuma maze atoranya abanyembaraga bo mu ngabo ze abategeka kubaha Saduraka na Meshake na Abednego ngo babashugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana nuko baboha abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye babashugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana maze kuko itegeko ry'umwami ryari gikubagaho kandi umuriro ugurumana cyane bituma ibirimo iby'umuriro bisumira abo bagabo bateruye Saduraka na Meshake birabica birahinduka vuga ngo birahinduka uzi kibazo dufite ntituzi kwakira ubushake bw'Imana ngo ugire amahoro mu kibazo utegereze Imana utegereze ijwi ry'Imana nubwo byatukura tukutuku nubwo byamera gute ijwi ry'Imana rirabirusha kubera ko hari itegeko ry'ikubaga rivuga ngo mutema vuba mugire vuba mukore gahunda vuba ngo ibirimo iby'umuntu bita bikurura baraga ngo barapfa babashugunyamo baboshe bigivuga ngo umwami arungurutsemo ngo asanga harimo abagabo bane ngo aragaruka arababaza ngo hajya twajugunyemo abantu bangahe ngo batatu ntibari baboshye ati mbonye babohoye ko baragenda kandi uwa kane afite ishusho y'umwana w'Imana ariko reka nkubwire niba wiringiye Imana yawe niba ugira Imana niba ukorana n'Imana hari indi shusho muba muri kumutareba hari indi shusho ibana nawe niyo mpamvu ijya uguhekaho bikomeye ugakomeza ukivovota mu mugongo w'Imana ngo Mana warantaye uri mu mugongo kuko ikuretse yaryama twashira haba no guhumbya twashira ikaguheka ukajya ugenda utongana mu mugongo wayo iguhetse ngo ariko Mana ngo warantaye yaguteruye yakureka wabaho se yakureka wenyine uzi ukuntu wasara ibaze ibintu maze iminsi ucamo kuki utahahamutse kuki utasaze nuko uri mu mugongo w'Imana Imana iraguhetse iri gutambagira mu muriro muri kumwe kandi reka mbabwire abanyamahanga bazi neza kubana n'Imana muri byaravuze ngo tunganira Imana ubudasiba ngo bose bazamenya kubana nayo ngo barakubugome bitabe Yesu haleluya hari byo Satani ngiye guteza isi kuri butezuke abantu bakavuga ngo arapfa nawe arapfa uyu mwaka ntazabaho arapfa akwako nibabonye yanzo kiriye Paul avuga ati none uyu warapfa kindutse ariko abantu bakabona gusura agenda wuzuye amashimwe kwagenda wuzuye indirimbo kwagenda wuzuye kuramya kwagenda wuzuye indimi kubera ko hari ishusho y'uwa kane kandi Imana ishaka igiyibereka kuko umwami si wari kwerekwa ariko Imana yahise imuhumura amaso aravuga ngo uwa kane arasa n'umwana w'Imana uwa kane ishusho nabonye ntabwo ari yahano ntabwo ari umuntu ariko Yesu arakomeme Yesu wagezemo abahambura imigozi bakajya bagenda bigivuga ngo bamaze kubakura mu itanura ntabwo imyambaro yabo yigeze nuko umwotsi umusatsi tekereza umuriro mu musatsi tekereza imyambaro mu musatsi bishatse kuvuga ngo abambaye Kristo abari kumwe na Kristo iyo tuvuye mu ntambara nta rwavumba nta magambo nta ntonganya nta rusaku ubuzima bwacu buhora bwera haleluya amagambo yacu mu ntambara ahora ameze neza sa magambo yangize ugasubiza umuntu neza kandi azi kugiye kumwica n'amagambo ariko ukajya umbwira ngo hamwe n'Imana yanjye nzakomera nkora iby'ubutwari ukavuga ngo hamwe n'Imana yanjye niringiye Imana izanzamu hamwe n'Imana izansindishiriza amagambo yabo umusatsi wabo ibitekerezo byabo ntibyigeze bigaragaraho umuriro ntibyigeze bigaragaraho kuhumura nabi iyo uri mu ntambara ujyuhumura gute aywe ujyuhumura gute njya mukumva abagore bafite abandi babanci inyuma akajya atuka umuntu akamufatira ku muhanda umukristo ngo nahita nkwica umukristo
umukristo akamufata mu mashati ngo uri mukunjanira umugabo gute nambara zacu singiza abantu kuko zigira imbaraga aywe mbega amagambo akomeye profe sinzi kunta wigarurira sinzi kuza kubigenza intama zawe niho uzu kubifata ntabwo turi abantu bo guhura na bakeba bacu ngo tubafate mu mashati sorry wenda sinzi uwo ntanga example simbazi nzagukubita uwo ni wa muramyi nzakumena nzakuvuna umuramyi ujye uvuga ngo manurera nzakumena nzagusekura mane tubabarire niba bintu turi guseka ntabwo ari byo guseka Imana ijibabara iyigutereye mu itanura igira ngo yereke abanyamahanga kuri umuntu muzima wakomeye yarangiza ikabona ufasha abantu mu ijosi mu nzagukubita ijibabara igivuga ngo mwana icyo unkoreye yigeze kubwira Dawidi ngo kubera ko haye ugwaho abanzi kuntuka ntabwo ndeka kuguhana uriya mwana ntazabaho kuko watanze inzira watumye abafite uko bari kumvuga babonye umwanya wo kuvuga Erega iyo tunaniwe tuba dutukisha Imana iyo ducogoye abantu benshi b'abanyamanga bavuga ati dore byabaraho dore bamurokore kwa kundi ujya wiba amafaranga mu kazi mufatikanyije n'abapagani bajya baseka bakavuga ngo dore ya maraporo ujya utekinika ndebera bamurokore kuko dukeneye basadura ka dukeneye ba Danieli dukeneye abagabo dukeneye ba Miss bajya mu kazi ka Miss bakavuga Imana muvugire ngo Imana kandi ubabwira ngo Imana niyo yampaye ubwiza Apana kujya gukorera ko kazi iki ni igihe cy'impinduka cyabirahinduka abanyabwenge muzi ubwenge mukoresha ubwenge yavuze ngo bahamagaye abakonikoni n'abanyabwenge baravuga ngo ntabwo twapfa twenyine hari ga ba Daniel barahari ntibahari se Daniel avuga ngo muduhe umunsi twinginga Imana yacu ka Daniel ndamukunda Mana ntabwo twapfana n'abapagani muduhe umunsi umwe ngo babwire Imana ngo levargas Koma. Daniel avuga ngo ndabonye. Ndabibonye. Ariko twahinduye mu byukuri. Ibi bintu byo kwirwa tuvuze induru ntibyaba ari byo. Byagutya. Babwira umwami ngo Imana irabitweretse. Buriya turi abantu baremereye isi. Turi abantu bahagara muri situwasiyo zananiye isi yose tukazihagararamo kandi ntitugire umwotsi yego hari abamama bafite ubuhamya batanga ubuhamya gutya mugatangara umumama umwe yigeze kumbwira ngo umugabo yamubwiye ngo aramusura ngo kandi arazana n'abashitsi sawa agiye kumuzanira amuzanira mukeba we n'abana babiri aramubwira ngo uyu niwe madamu wanjye wa kabiri ngaba abana be ndashaka kumukunda arasohoka aranterefona ngo paseri wenda agira gute ndamubwira ntikomera bagaburira ubite uzi ikintu cyabaye bararara uwo munsi ntibatashye bararara umugabo bamusigira uburiri bwe wa mugore ajya kurarana n'urya mukeba we araramubwira ukuntu umugabo we ajya amutesha umutwe kandi ari kubwira nyir'umugabo wa mugore akajya amubwira ati reka tumusengere ni ukuri buriya papa kanaka yaratewe muza amakuru uyu mugabo ubu yarakijijwe kubera imbuto z'uwo mugore wararana na mukeba wawe ukarara umugira inama rahira ko utacomeka inzu bagasanga bahiriye mu nzu ariko mujya mugira ngo ubukristo ni ikintu cyoroshye yemisemo Yesu murutisha ibintu byose andutira n'amasano n'amazu meza aho muratane kurusha urabyo bwose Naburi kese mufite kwa nangirije Uwanyimika nk'umwami w'ishanga rinirite Ndimbata icya cyose sinabikunda Ahubwo niragishe Yesu umukunzi wanjye Sinyita ku biri mu isi Yesu aranyuze Akazubamo ujye ugakorera ute Twakora gutya basanga benshi ari ubusambanyi bukicajemo gutya ducishijemo umurongo wasanga ijana ribaye mu kazi kubera ubusambanyi ukajya uhembwa ubusambanyi nta kindi gusa uri kwirindiriza n'igihe n'umwe
muri gehenomu gehenomu nubwo wagura amamodoka ukajya wubukiriza ama etage ijana ariko amaherezo y'abakora ibyaha ni urupfu urupfu icyampa ijoro ry'impinduka hakagira ibintu bihinduka hakagira ibintu bihinduka hakagira ibintu bihinduka Kristo agakuzwa Kristo akazamurwa Kristo akogezwa kandi biri kivuga ngo ibyo bishize ngo barabogeza satura kanameshaka na bedenego barabogeza hari ijoro imana igikogeza kubera gusa kugenda muri discipline y'umwuka hari igihe kijya kigera bakavuga ngo nukuri tumenye ko uyu muntu agira imana we imbaga nyamwinshi igahinduka iyaba waruza abantu bakuri inyuma kubera wewe gusa ngo bazahinduke wakagombye kwihangana ariko murapfa n'umugabo ngo ntakubwira imitungo ugata abana babo bakajya bararabarira amafaranga y'isi wayaretse washaka ukabaho utarya ariko ugapfira abana babo umugabo usa ngo ntajya mbwira imitungo ngo nasigarana aba ariko abana abana ariko uzi umwana uregwa n'undi mugore ngo yanze kumbwira imitungo aywe Yesu yaje yigira umukene gutya yigira yigira umutindi sukuntu Yesu bamupfuraga bakavuga ngo bagapfura bakashyira amahwa mu gahanga bagakubite Yesu gusa agaceceka Yesu umwana w'Imana nyiri ububasha ariko akihangana akavuga usanga intego yanjye tu ndayigeraho ujya wumva intego yawe ari iyihe ujya wumva intego yawe ari iyihe mu by'ukuri ugira intego mu bwami yiyihe cyangwa ni ukugenda gusa twagiye ugira intego yiyihe abo bose bapfuye bakizera abo bose bapfuye bakizera kwizera niko kwatumaga ba Mose banga kwitwa abana b'ibwami bagaheba ibiryo by'ibwami bagaheba intebe z'ibwami ngo bagahitamo kurenganywa na bene wabo ngo kwizera niko kwatumaga bakezwa inkezo tibihakana imana bakayikomeraho hari aho Petero yavuze ngo ntimumbambe nk'umwami wanjye oya ntibyashoboka ngo mere gutya munshurike nimumbambe nka Kristo nimurikore si ngomba kubambwa nk'uko Kristo yabambwe we munshurike ijoro rya birahinduka imitekerezo igomba guhinduka imibereho yacu igahinduka muba abana b'Imana muhinduke rwose mugira imitima misha ijoro rya birahinduka reka ndirangirizeho Abaroma 12 nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana mutanga imibiri yanyu ibitambo bizima byarabishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye kandi ntimwishushanye n'abikigi ahubwo muhinduke rwose ntimwishushanye n'abikigi tudahwanye ahubwo duhinduke rwose umva ibyo tugomba guhindukamo ngo tugize imitima mishya ngo kugira ngo tumenye neza iby'Imana ishaka ari zo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose tugira imitima mishya Gira Imana ngo nkuremo uyu mutima ushaje mbundi musha ndababwira umuntu wese muri mwe mbwirijwe n'umuntu nahawe mwe kwifata uko mutari ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe natwe niko turi benshi nyamara turi umubiri umwe muri Kristo umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we bwira mugenzi wawe ngo ndi urugingo rwawe iyo mihinduka irigomba kuba ukajya wumva ko mugenzi wawe umureba umushinzwe abantu bari mu kwambara ubusa ngo ntibababwira ngo ntawe ujye ubabwira ndi urugingo rwanyu ntimugomba kwiyambika ubusa mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka ubabamo muyambike ntabwo Kristo akorera mu mutima ngo areke kugaragara mugomba kugaragaza imibiri ya Kristo nk'iy'agaciro mugomba guhinduka akasakabare y'isi bwate hari imyambaro y'abisi hari imyambaro y'Imana hari inge
ingendo z'abimana aha nabwo ari muri boate aha si utubyiniro ngo nimuzajya musohoka mugere hanze musomane no no aha nahera muhinduke rwose mugire imitima misha aha saha urugambo saho gusebaniriza no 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 abantu bari mukubesha akabeshera abantu abandi ngo aratwite ngo mbihagazeho nguriya numurozi ngo mbihagazeho aha saha ayo magambo muhinduke rwose mugire imitima misha amen timwishushanye nabikigiye bafite ishusho yabo bagira inzangano barabesha nabasambanyi nabanyabinyoma nibakazitereyemo bagira ibice bana b'Imana ntibagomba kurangwa n'ibice turi abana b'Imana bamwe ngo naba ngo abandi naba ngo aba bavuye Congo ngo bavuye mu Rwanda ngo aba nabaki aba no umva iby'abana b'ubwami bahindutse bagomba kuba bameze cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana tugira umwete wo kubigabura cyangwa wigisha gira umwete wo kwigisha cyangwa uhugura gira umwete wo guhura ugira ubuntu abugira atikanyiza utwara n'umwete ugira imbabazi azigira anezerewe anezerewe mujye mugira imbabazi munezerewe ntimukajya ngo kubabarira ngo birakomesha ni ijambo ry'Imana ngo umuntu agira imbabazi anezerewe ujye ugira imbabazi unezerewe ujye ubabarira unezerewe urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya mwanga ibiburunuka muhora n'ibyiza ndagukunda ugahobera umuntu ngo ndagukunda uri kumuvuma mu bitugu titu mama profe ndagukunda ariko Yesu azaza twanga ibiburunuka dukunda ibyiza kubwa gukunda bene data mukundana rwose kubwicubahira umuntu wese ashira imbere mugenzi we nta muntu utakuruta rega twese ni rusororo ni iminsi itatu twese tukabora ushatse wakubaha mwene so njya mbwira abantu nk'aba bana mu miryango ngo ntujye uvugisha nyoko bukwe ngo ntujye usuhuza muri mukazi wawe uzi umunsi uzapfa nkubwira inama niba ba mbere bazaza kugabana imyenda yawe ba mbere ntibajya bagera ngo mu cyumba cyawe ngo ntibajya bagera iki niba ba namba wani bazajyana guhindura kavati iri iti nani shimwe ko apfuye wari waratubereye ikibazo kujya umwete ntimubibyangwe muhimbane mu mitima gukorera umwami wacu tuvuge ngo amen abahindutse bagira umwete babivuze aho umuhuro usigara urusha imbaraga amaterano ngo twagiye mu muhuro turi mu muhuro ngo uyu munsi ngo hari umuhuro amateraniro agasiba ngo abantu bagiye kurya no kunywa ukibagirwa ijambo rya rurema ngo uri mu muhuro imvura ntituri mu bihe by'imvura akavura ni ukugira gutya ngo rwose twihanganire ngo imvura mukazi ujye witwaza imvura nta mutaka ugira kuki utaza n'umutaka mu materaniro mwishime mufite ibyiringiro mwihanganira amakuba mukomeze gusenga mushikamye mugabanya bera uko bakenye mushishikarire gucumbikira abashitsi abafite abakene mubiteho niba mwitorero ry'ubuntu hari umuntu ukenye umwiteho ushishikarire gucumbikira abashitsi niba hari abashitsi ujye utahana abashitsi niko kwiza aba barenganya mubasabire umugisha mubasabe ntimubavume sibyo aba barenganya mubagirire gute mubasabire umugisha ngo ntimubavume hatagira uvu umuntu uri kumurenganya mwokabyaramo iri ni ijambo ry'Imana bahindutse ijoro ryo guhinduka bakurenganya ngo ubasabire umugisha uvuge ngo mana we mana niwe ubazi papa niwe ubazi mbasabiye umugisha ngo ntubavume mwishimane n'abishima murirane n'abarira mugenzi wawe niba ari kurira niba afite ishusho yirabuye niwe kwishima urirane nawe ubabarane nawe niba yishimye ugende mu birori bye ugende wishimye ugende umeze neza unezerewe hanyuma muhuze imitima ntimukararikire ibikomeye ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje ntimukita abanyabwenge ntimukitura umuntu inabi yabagiriye mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza
niba bishoboka mugwanye uruhande mubane n'abantu bose amahoro bakundwa ntimwihorana ahubwo mureke Imana ihoresha uburakari bwayo kuko byanditswe ngo guhora n'ukwanjye ninjye uzitura ni kuwiteka avuga ahubwo umwanzi wawe nasonze umugaburira nagira inyota umuhicanwa kuko nugira icyo uzaba umurunze hamakara yaka kumuta ikibicire kukunesha ahubwo unesheshe ikibiciza amen iyi ni ishusho y'abahindutse iyi ni ishusho y'abirahindutse iyi ni ishusho y'abirahindutse iyi ni ishusho y'abahindutse tureke kuzajya tunezerwa gusa mu marangamutima ariko udafata aya magambo ngo uyigereho abanza kunanire buri Imana igiye kukwigisha gukunda igikuzanira umuntu udakunditse wakubereye shitani ikavuga ati go kunda mana basi wanza ni uriya nkunda kunda uyu shitani arege Imana irakomeye Imana nurabitubamo ibitubamo Imana yigeze kunyigisha ikintu kitwa kubabarira kwari kwarananiye Imana irambwira ngo nutababarira nari ngufitiye isezerano ntabwo rizasohora kubera ko wananiwe kubabarira ngira ngo ni imikino ryasezerano rirarangira ndireba gutya kandi ari umuntu wankoseye iyo ngeze ku ijambo ryo kubabarira njya numva ubwoba bujya bumfata kandi ari we wankoshereje irambwira ngo kubera ko wanze kubabarira iki kintu sinzakiguha ninjye wahombye ariko ndashima Imana ko yanyigishije kubabarira umuntu iyo nkoreye ikintu njyambwira Imana ngo ntongera guhomba njya niruka haba Imana ndamubabariye ntongera guhomba kuko narahombye ndabibona kandi n'ikintu Imana yari yambwiye nutakibabara iki kintu kizaba cyarabaye nyibona n'amaso ndi kwanga kubera umwanya nari kukibabwira kigaragara ako kubera kutababarira umuntu agahomba bene data nshuti z'umusaraba dufata umwanya munini utekereza ubaze ngo semana we nahindutse kuki ntibajya bantuka nanjye nkabasubiza ntibambeshera nanjye nkababeshera sinkunda n'urukundo rw'uburyarya kubesha umuntu ngo ndamukunda ntamukunda usaba imana iguhindurire nijoro rya birahinduka haleluya nijoro rya birahinduka mudakomeza gusa kuvuga ngo turahinduka ngo wari umukene ngo agire imodoka ibyo ni iby'igihe gito ibyo ni iby'akanya gato n'abapagani barabigira imana igivushiriza imvura ababi n'abeza ariko umwihariko wacu ukuba mu buzima buhindutse tuzabibona ni ukuri imana yareka intore yayisonza guti ijya ibigaburira ababi n'abeza ariko umwihariko wacu nukubwira Imana ngo mana we Dawidi yaravuze ngo waze ukanta atansinziri ngo wasanga nta mugambi mubi nararanye iryo jambo iyo ndigezeho njya numva ubwoba nta mugambi mubi nararanye uzi abantu ujya wanga gusuhuza ukabararana uzi abantu ujya wanga guterefona ngo sinzamuterefona ngo njye sinjye ashaka buriya utanshaka uzi imigambi ujya urarana imigambi mibi ariko Dawidi aravuga ngo waze ukanta atanijoro nsinziriye wasanga nta mugambi mubi nararanye reba amarandevu mufite bamwe bafite amarandevu yo kujya za Dubai bakayamarana ukwezi barakatishije tike kujya mu Burayi afite tike y'indege umidore icuma cawe uhoro maze nanjye maze niku iti Sorigwe yokwimana ari rukundo utagire yokwimana ari rukundo utagire kandume Oh,
Daniel ngo bamaze gushira itegeko ry'uko nta wundi muntu mu minsi 30 uzagira icyo asa gukuye umwana ngo amenye ko bamaze kwanzura ngo atangira gukomeza gusenga nkuko yasengaga gatatu ku munsi ngo agafungura amadirishya yerekeye Yerusalemu akibuka Imana y'iwabo akavuga ngo uracari Imana ivuga bikaba uracari Imana y'iwacu nubwo uyu munsi turi abanyagano n'uyu munsi nubwo bikomeye mana we uracari Imana ngo akerekera mu gitondo saa sita nimugoroba gatatu ku munsi Bibiliya avuga ngo kugeza igihe bamufashe bamuta mu rwobo rw'intare Bibiliya avuga ngo ageze mu rwobo rw'intare ngo umwami na wabura mbese bamuzana ibiryo ntarye bamucurangira wapi ngo buke ari ajya ribandura ngo ajya kureba Daniel uko bimeze ngo asanga Daniel arimo ngo kuko Daniel aramubwiye ngo nta mafuti nagaragayeho haba imbere y'Imana n'imbere yawe nta kibazo dufitanye Imana yandinze hanyuma Bibiliya avuga ngo ahita tegeka ngo yuko bafata abo bantu ngo nabana babo n'abagore babo ngo bate mu rwobo rw'intare biri igivuga ngo zarimo zibasamira hejuru zikajya zivunagura hejuru nta rusaku bagize bari abagabo ujye wicara usome biri uvuge ngo semana we ubuzima bw'aba bapapa ubu nge bantaye mu ntare byamira gutarira ko zitagusamira hejuru zikakumara nta jambo ry'Imana ugira nta masengesho ugira nta neza ugira zakumara zagufa umva zagukorera gasha ariko kubera uburyo zabaga zihawe abantu badasangwe zajyaga zitinya zikabati yo duhora turya ababo ntabwo ari abo kuribwa sababo kuribwa bahetse ibindi bintu tutazi babonaga n'abari intare z'inkazi zibarusha haleluya baga zabona z'intare zabona Dawidi zizabona Daniel zikabona noneho iwe n'umunye ntare uteye ubwo zikavuga ati noneho batuzanye intare ifite ubukana kuturusha zigatuza Imana ikazifunga iminwa amegwa gashira Imana ikavuga ngo abo saba kuribwa ntagara abo kuribwa none kuki abo ngabo zahise zibasamira hejuru byari bigenze gute erega urukingo rwacu nuko tugira Imana haleluya hari byinshi bidashobora kugukora kubera Imana byambwira abantu niba ubana n'ibintu abantu bahora bavuga ngo mu izina rya Yesu ngo kwa generasi ariko amapepo mujye mubona afite imbaraga mu izina rya Yesu izina rya ni yaravuze ngo ntimukajya murivugira ubusa gukomeza kuvuga ngo izina ryawe niki cyabaye niki erega urakomeye igivuga mu migani ngira ngo 28 ngo umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare intare turi intare intare rero Imana ibaha umugisha mwakira imbaraga z'impinduka ziva ku Mana ibyo dukora byose ndabizi ko tuzatsinda tuzaba abantu badasangwe kubera kwiringira Imana kubera gusenga Imana kubera gutunga amagambo y'Imana tuzava mu bibazo turi bazima kandi batwogeze bavuge ngo Imana yawe niyikwiriye kuramya yonyine Imana ya Israheli ibahe umugisha amen.